inzu yo kuvugurura Ikinyinya, ibyumba bitatu na salon. Uko uyibona buriya mu nzu mo imbere harimo purafo, porotayi yayo ni iyi, ikagira na pariseri nini hepfo. Pariseri yayo ni uko ingana, kazi ko ni uko korotiriye. Ni inzira yayo, inzira yayo ni iyi ngiyi, porotayi yayo ni iyo. Kuva hepfo hariya ukazamuka ukaza, yo kuvugurura rwose, yo kuvugurura nini cyane. Kinyinya hafi y'umuhanda, hafi ya kaburimbo rwose, muri karitsiye hafi ya kaburimbo. Nako nguko imeze, inzu yo kuvugurura rwose, ubona iri ahantu heza cyane. Miliyoni zirindwi kunegosiya biremewe. Nuko nguko imeze, miliyoni zirindwi kunegosiya biremewe. Icyangombwa kirahari cyayo cyihariye. Ni imari. Ese waba ukeneye kwamamaza? Baza muri Cyiza Real Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Cyiza Real Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Cyiza Real Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Cyiza Real Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.